Mano. Mano. Bitumuri. Nuko ko tuzajya turi. Ibyo kujya njye guteye kibazo. Humura. Nzagurisha zira ntebe nakabade. Ndetse na televiziyo. Nzashinge duka. Nzajya ngo ibyo guteka. Ajya kunchura mwembe. Nirire ndashonje. Jya mu nzu zana kapaniye. Nakazanye. Byaryoshye ariko mpano nta amafaranga barakuye mu cyumba cy'ababyeyi bacu icyo nicyo kintera ikibazo kugeza ubu narashatse n'amatera narayubuye nkura n'umwenda wayo habe n'igiceri cy'ijana n'amafaranga wacu bakorera agasha kandi yabarabonye ntabwo tuba turi kuryiye imyenda ariko humura sinakubwira uko nzabigenza iki giti kizajya guhundura narabonye umukiriya ikibazo mfite gusa ni ikibyangombwa by'inzu ibyangombwa se nzigira ibyangombwa nk'umuntu ariko kokora umwana umuri nyine twaje turabimukira abimukira ni ukuvuga iki ni ukuvuga umuntu wabaga ahandi akimukira mu kandi gace natwe twabaga mu kivuruga ariko ndakurenganya ntiwabimenye wari umwana wareshyaga nka gutya burya natwe turabimukira ubwo rero tugomba kugira ibyangombwa by'inzu n'iriya sambu kubera yuko papa yapfuye ariwe bibaruyeho na mama njye nawe tukabyibaruzaho ariko reka nkubwire ejo nzayakureba amasenge mumubaze neza Ibaze ubwo se turaranye nka kunyaraho tujye kuryama nzakibaje
Ntazi ko batazifite none kari kaje kundindagira imbwa akazi gusa
Saenda ntumura umwanda. Yarim. Ubundi muga kame nkuko twari twabivuganye kuri telefone rero ndashaka ko muri iminsi ubumfasha ukantwarira madamu ukajya umwongereza ku kazi ubonewe nari nahaye ya kenkayuri iri hano hepfo kubera ko nanjye hari ibindi bintu nari ndimo ndakora natangije ya ruganda hanyuma rero ibijyanye n'amafaranga byari wari wambwiye ndumva nta kibazo rwose ahubwo wenda bari abazungu se buriya baramutse bagarutse ko bari bagiye mu vacances bo abazungu bashobora kugaruka cyane ko bagifite akazi naha ariko abashoferi ni benshi mu mujyi namurebera undi mushoferi bo ntabagora cyane ko ndukuze se ndi umusore imodoka nzagira ni filimi cyane kurenza umuhanda niba kisitasi baho oh sheri muraho komereshe Nta makuru. Ubundi ni umuturanyi wacu atuye hano imbere ni inshuti yanjye cyane tuziranye nkiri muto bizarushaho kuba byiza rero ni ugiye kuzajya gutwara muri iyi minsi byiza cyane urabona ko ari umuntu w'umupapa ukuze ndabibona ni umupapa mwiza cyane ukuze cyane nta urabona nk'umuntu w'umusore isoresore hanze aho izihaye imodoka bazijyana muri bizinesi zabo iyo bajya kureba ko hirya aho nagenda ibintu bikoze byo sinabijyana nzakora akazi mumpaye kakore neza kabisa nibyo rwose azi igihe ntwara ni ibintu imenyereye sheri muzanire kontake nimba nta kibazo nonahita agatangira reka nze neza Yes, we have your corner. Yeah, or Almaracora and Hypocrite and Cayuri. Mano, question is a woman, how are you? How are you? Usi kuntu masenge yambwiye arambwiye ngo inzu niye gusa nakubeshye ni ya papa da ahubwo se kubivuga uri umwana njyewe ubwanjye nari nicaranye na papa na mama papa ari kuvuga ati yahambaza tuvuye mu kivuruga mugiye kwisanzura iyi nzu niyo naguze mama mano amen ubona inzu twiguriye ndayibona irasobanutse ubu ngo ifite buri kimwe cyose irafite dushe mu nzu na toilette na magaze ndetse ikajya na saramanje urabona saramanje irasobanutse urabona ubuzima twe dufite hambere tukiri mu cyaro turi mu kivuruga ubuzima twe tubayeho urabubona karahindutse cyane kuko iyo nibutse ukuntu najyaga njya gukura ibijumba ngakurura ihene nikoreye imigozi uburimiro nkabubara n'iminsi itatu ndabona hari icyahindutse bya byate byose byashize ubu rero ikintu tugomba gukora ni ugukora twivuye inyuma tugakora tugatera imbere
tukagura izindi nzu tukashyira mapangayi tugakodesha tukagura ibanza hirya no hino icyo ngusabye nubwo hari ababyeyi abadamu bafata n'abana bakabatirana kugira ngo sibo bababyeyi bakabaharira abakozi nagira ngo usabe ikintu kandi uzambabarire kabisa ukimfashemo ujye umukurikirana mu bijyanye no kwiga ndahinda ntsinda nkuko natsindaga mu cyaro erega ngera kwiga ku mashuri meza urakoze mwana we ibyo ni ubinyemereye urakoze cyane ese muri sari ye ko nari kumubona hano muri sava muri sari yaryamye yaryamye basa ko ari yacu ni yacu da cyo nabonye cyo shangaza shobora kuba nakoniwe yahishe impapuro inzu ya data nabuzemo n'igiceri kijana buri ari gushaka kudusereza fuka amahanga amwereka utumureka umva muri sa mwana wa mama ibintu byose bimarwa no gusenga kandi kubona nta kindi nako ndi mukuru wawe ariko nta kindi Murisa tugiye kumurega kumurega ku mana hari umutima mu bafite yawurika mana yongera imfubyi zitagira shinya na rujya neza kunkunda adutsinde kuko turi kuvugwa si neza ko mama yagusengaga kubabarire kugabanyiriza agahinda kandi nzi ko dushobora byose mama urakoze nzi ko ubikora Amina, amigo. Por isso, tu come coia. Não gosto de comer, ué. Tu sabe. E de lá de hoje, tu te recuo. Não. E de lá. Tu te recuo. Nzagufasha ko nzashobozwa kandi umurisa ndakumva uri amaraso yanjye ariko naho napfa naho wapfa amaraso yanjye urabyibuka se cyane ndabyibuka ese cya cyanjye byari byiza byasana cya cyane nawe warabikunze mbese hano nta na biswere oya cya tantine wange igira amahane agira amahane abantu benshi batinyura urupango waba umubyeyi ugira amahane cya cyane urabona hano ntabwo twisanzuye nta ki reka dupange umunsi wo gusohoka tubishyire ryari reka nkubwire si byo reka tuzasohoka ejo ejo sangapi ntago nzaguhamagara nko mu masaha 12 gutyo si byo yego bo ndabizi tantine wawe ashobora no kudusanga gutya akagira ikibazo si byo ahubwo dusanze yankubita mana sishaka kuguteza ibyagore bazisaba reka ngende ubwo nta kuri fone reka ngo yerekeze
Sha noneho wazanye ibitenge byiza wagira ngo na amasuperi. Ari n'ikimeze nka yindigo n'ubu. Iki cyo ndakijyana. Nuko. Urakibona? Noneho waranguriye he biteye ubwoba. Wamenye ibyo light shop bishaka ni nk'ibi gusa byiza muraho karibu sheri nawe se nanjye nge sava uyu ni wa mama mujye unzanira ibitenge eh mama Linda oh mama Linda karibu yajyaga kumbwira cyane abona atari byiza se yazanye aho reba oya rwose ahubwo umutume byinshi cyane ahubwo mama Linda nari namubwiye uzaturebera ibintu tutafite hano muri leti shop ngiye kugerageza cyakisha inzani ibindi bintu byiza byo kugira ngo abakiriya bose amabubu ndabona yakurwa n'amasakoshi ibintu byose amakostime ahubwo dukeneye inkweto z'abagabo inkweto z'abagabo inkweto z'abagabo nazo z'abagabo nziza z'uruhu eh bitewe na customer care hano muri Red Shop tubaho Red Shop usanga intari yo bisangamo kandi nimugeregane nabisobanutse sheri cyane rwose eh mama Linda karibu rero sheri hanyuma rero gira vuba witegure umushoferi nawe ndabona arasa nkagiye kutugira nari muhamagara Si andara, si amuka kasi. Nabwiye ngo zive mu nzu. Rirashyara ngo rimpano. Ngira ngo rive mu nzu rikasuzugura. Riraje riraho natasha mbere ishano.